makuru akomeye cyane hariya mu mugi wa Goma. Ibintu byamaze guhindura isura mu buryo budasanzwe mwa bantu mwe. Abaturage batuye mu mugi wa Goma kwiza magingo abariye Karungu bakomeshikana n'ubundi bategeka noneho umugore wa Kisekedi yashikwa n'ubundi nawe yakinjira mu rugamba baramusaba kuba n'ubundi yakwinginga umugabo we imaze ngakabashikwa n'ubundi yamubwira n'ubundi akemera ibiganiro hagati y'ingabo z'umutwe wa M23 ni mu rwego kugira ngo rero abaturage batuye mu mugi wa Goma nabo badahura n'ibyago bikomeye cyane byo kuba n'ubundi baburira ubuzima muri iyi ntambara ikomeje igenda ibera ku butaka bw'igihugu cya Kongo. Ni Kisekedi kandi ikomeje igenda agarukwaho cyane nyuma y'uko kugiza magingo ya n'ubundi Kisekedi yamaze kuba yaha ibitwaro biremereye cyane inyeshyamba z'umutwe wa FDLR. Ni ibitwaro birimo indege z'intambara igera muri imwe yabaha indege y'intambara imwe ndetse abahereza n'ibifaro bye bitandukanye ndetse ahita abaha opera abahereza mission ikomeye cyane yo kuba n'ubundi ngo bagomba kumusanira uwitwa General Sultani Makenga uyobora ibitero bya M23 bakamusana ari muzima cyangwa se ari umupfu. Ni byinshi turaza kureberamo gatanu kuri gatanu aho n'ubundi uyu mutwe wa M23 ugeza magingo gukora amahano adasanzwe hariya muri Sake aho uyu mutwe wa M23 wongeye kwigarurira rero aka gace ka Sake cyangwa se uyu mugi wa Sake bigatuma haburiramo n'ubuzima bw'abasirikare benshi cyane bo mu gihugu cy'u Burundi. Kisekedi agace ka Rubaya nako kigarurwa n'ingabo z'umutwe wa M23 yamaze gusaba rwose k'ingabo zo mu gihugu cy'u Burusiya ndetse n'ingabo zo mu gihugu cya cy'Ubushinwa zigomba kuba n'ubundi zaza zikabasha kuba n'ubundi noneho ngo zakigarurira zikabasha no guhita zikajyana ibirombe bakabitwara kugira ngo bitwarwe neza ingabo z'umutwe wa M23 ahita akomeza kugenda ashinja ko ari inyeshyamba. Ni Kisekedi kandi watangaje ko kugiza magingo noneho nuwaza gushira ibyumweru bibiri uyu mutwe wa M23 arava ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo n'ubundi araza guhita noneho yemera ibiganiro akagana n'izo ngabo z'umutwe wa M23. Ni byiza turaza kurebera hamwe gatanu kuri gatanu amakuru yose mishikenda aturuka ku butaka bw'igihugu cya Kongo nibyo tugiye kuba twareberamo gatanu kuri gatanu byose mu buryo burambuye. Ariko reka manze nakire mugenzi wanjye ni bwana piyo ku butaka bw'igihugu cya Kongo byifashe gute muri amasaha ni FDL kugiza magingo yabivugwa ko rwose kibuga cy'indege cyaho ngaho mu mugi wa Goma ikomeje kugenda igikontrola mu buryo bukomeye cyane. Aho kugiza magingo amakuru akomeje kugenda atugeraho ariko FDL kugiza magingo yamaze kuba yahabwa ibitwaro bye bitandukanye harimo indege za suko yizigera muri ebyiri zirahunga ku kibuga cya Goma. Ni indege n'ubundi z'intambara zisanzwe zizwiho kuba n'ubundi zaminjira urufa rw'amasasu aremereye cyane ku mwanzi ndetse no gukora ubutasi kandi izi nyeshyamba zo mutwe wa FDLR zikaba zahawe ibitwaro birimo bya burende ndetse n'ibitwaro n'ubundi birimo n'ibifaro bigiye bitandukanye n'ubundi byo kubafasha mu kurwanya leta y'u Rwanda. Ariko kandi uyu Perezida Felix Antoine Tshisekedi akaba yamaze kuba n'ubundi yabahereza mission ikomeye cyane yo kuba ngo bamusanira uwitwa General Sultani Makenga usanzwe ayobora ibitero by'ingabo zo mutwe wa M23 aho ngaho ku butaka bw'iki gihugu cya Kongo ari muzima cyangwa se ari umupfu. Ibyo byose uragenda udusobanura gatanu kuri gatanu. Yes, andi makuru nanone akomeje kugenda agarukwaho n'ubundi akomeje kugenda agaragaza ko urugamba rugikwa noneho rwahindura isura nuko Kisekedi yamaze noneho kwemera ko noneho muri ukuri ubu ngubu agiye kuba n'ubundi noneho ngo yarwana iyi ntambara mu buryo bukomeye cyane. Mugihe kingana n'ibyumweru bibiri byonyine yatangaje ko uyu mutwe wa M23 ugomba kuba n'ubundi ari umugani ku butaka bw'icyo gihugu cya Kongo aho yatangaje ko mu gihe cyose uyu mutwe wa M23 mu gihe cyose kingana n'ibyumweru bibiri utaraza kuba n'ubundi waba
umugani ku butaka bw'icyo gihugu cya Kongo ntakabuza ko none harahita yemera ibiganiro akicara ku meza amwe n'izingabo z'umutwe wa M23 bakagirana ibiganiro. Ayo makuru wabashije kuyakurikirana ngo bashe kuba wamenya impamvu Tshisekedi akomeje kugenda yiremamo iki kizere cyo kuba n'ubundi yakura izina riza saramwe kuri ubwo butaka. Amakuru akomeye cyane akomeshikenda avuga ko hari telefone n'ubundi y'ingabo z'umutwe wa M23 ngo yahamagaye hariya mu mugi wa Goma. Ni umugi wa Goma n'ubundi waje kuba n'ubundi wakumvikanamo cyangwa se waje kuba n'ubundi wahamagarwa n'ingabo z'umutwe wa M23 ngo baha ubutumwa bukomeye cyane. Ibi ngibiro byabaye nyuma yuko n'ubundi amasaha 72 uyu mutwe wa M23 wari watanze kunyeshyamba ndetse n'abasikari bose babarizwa muri uwo mugi wa Goma yuko bagomba kuba bamaze kuwuvamo yari yamaze kurangira. Iyi telefone yabiri kuvuga ko izo nyeshyamba bagomba kuba bazitegaza ko zigomba kuba zaza kuri ubwo butaka bwo mu mugi wa Goma cyangwa se yaba n'ubundi iri kuvuga ko noneho ibi byo gutera uyu mugi wa Goma uyu mutwe wa M23 wabivuyemo. Niba hari icyumvizo wabashije kuba watera n'ubundi wabashwa nabyo wadusobanura gatanu kuri gatanu kugira ngo bakomeze kugenda cyangwa se abadukurika bakomeze kugenda basobanurirwa gatanu kuri gatanu. Abajenerali bagiye batandukanye muri uwo mugi wa Goma ngo bafite icyo bagikomeye cyane ku buryo hari na bamwe batangukira n'ubundi biyambura amapeti ndetse bigatangazwa ko abo mu ngabo z'u Burundi bo bamaze kwiyunga ku ngabo z'umutwe wa M23 kimwe n'uko hariya muri kari gace ka Rubaya nyuma yuko ku munsi w'ejo aribwo twagarutse ku makuru yo kuba n'ubundi uyu koloneli Nangari yamaze kubuza cyangwa se yamaze kwihaniza izi ngabo cyangwa se n'iyi mitwe y'inyeshyamba yibumbiye muri ritsinda rya AFC alias Forever Congo kugeza magingo ya uyu Koloneli Nangari yamaze kubabwira ko batiyemerewe kuba n'ubundi bakijandika mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri kari gace kuko uzabifatirwa amagomba kuzabihanirwa. Ariko hari inama y'igitaraganya nayo yahise ikoreshwa abaturage batuye hariya muri kari gace ka Rubaya aho n'ubundi byatangajwe ko rero abaturage b'urubyiruko bagera kuri 300 bose base biyunga ku mutwe wa M23. Yes, ibyo ngibyo nibyo kuko byabaye kuko hari ubigarutse n'ubundi bizanyuze byakomeje kugenda biba kugira ngo abo baturage baze kuba biyunga kuri umutwe wa M23 kuko bamajije bakora inama ndetse umuvugizi wa M23 uyu munsi ari kurwa M23 ari bo bita Koloneli Nanga atangaza yuko n'ubundi umwe mu bantu cyangwa se mu basirikare cyangwa se undi muntu wese azafatirwa muri ubu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri aka gace by'umwihariko ka Rubaya yuko azahanwa bikomeye cyane ndetse n'anafatirwamo n'ubundi azashyikirizwa ubugenzacyaha kugira ngo bumuhane atangaze yuko n'ubundi aya mabuye agomba gucukurwa n'abantu bafite hejuru y'imyaka 18 muri rusange ndetse n'abashoramari cyangwa se n'abarwiyemezamirimo n'ubundi
bakomeza kugenda bacukura amabuye y'agaciro gusa ibyo mu 23 nubwo ibyo byabaye ndetse n'abasirikare b'Abarundi nabo bakomeza kugenda bungo nubwo ya byinshi bari bafite kuduruko yabagera kuri 2023 nabo nabo baje kuba bahagwa ndetse ngaragara imirimo yabo yaje kuba ibonetse mu bicumbi bitandukanye birimo mu bice bya Bitonga Ngungu Karehe ndetse na Bushaku imibiri y'Abarundi igera kuri 2034 yaje kuba igaragara ndetse abose baragiye bitabimana bicishwe mu mutwe ya 2035 ku kandi yes andi makuru nanone akomeshikenda agarukwaho nuko umugi wa Sake wamaze kuba kigarwa n'ingabo z'umutwe wa E23 dusoza nubundi uratubwira nize operasiyo zakoreshejwe kugira ngo uyu mugi wa Sake wigarurirwe ndetse uyu mutwe wa E23 akomeshikenda utsinda mu buryo bukomeye cyane izingabo z'igihugu cya Congo FARDC nk'ibisanzwe dusoza no uhe mwuko ukomeje kwenda ubona aho ngaho mu gihugu cya Kongo nubundi kugira ngo abadukurikiye wenda bitege ikigomba kuba cyakurikira mu masari imbere yes bwana Pio reka tugushimire cyane nubwo ndi ku makuru ukomeje kugenda udukurikirana aho ngaho ku bitaro bw'igihugu cya Kongo yes namwe mwese mwatweretse ko turi kumwe 5/5 muri aya makuru reka mbashimire cyane ariko kandi mbibutsa gukanda subscribe ndetse munasiga n'ibitekerezo byanyu aho ngo muri comment dore ko ari bwo buryo bwiza cyane bwo kugira ngo tubone ko mubana natwe 5/5 mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye bitambuka nga kuri Ibraka TV babwira ngo turabakunda cyane mutwemere kandi dusubikire aha ngaha turagaruka mu kanya gatuya cyane ducumbura ku zindi updates ziri buze kuba zigezweho mu makuru n'ubundi ari